utarenganisha cyangwa se igihina nta mafaranga. Igihe rero kirahenze, turagerageza. Hari ku kazuba k'agasusuruko ubwo dukuza umurimyi Janvier yakiraga telefoni imubwira ko umugabo we babyaranye abana batanu umaze igihe yaramutaye agiye gusezerana n'undi mugore mu rusengero. Ubukwe? Ndetse papa teta hehe uyu munsi se ako kanya kibyumva yahise ava mu murima aho yari ari guhinga agenda yiruka vuba na bwangu ahita yitegura ndetse ategura n'abana be kugira ngo ajye kureba koko niba inkuru yari amaze kwakira ari impamo. Rero tubibona mbere yuko mwinjira. Idirise baduhaye hano. Mugiye kuduha umuntu umwe wayo. Umuseleksiyoni mu mutwe. Uramu wacu hano. Uko bagiye hariya. Abacekinga. Uwo baza gucekinga araza kujya yinjira. Ariko ntabwo twabikora ngo tube tugikoze. Ninde muduhaye ubwo?
buryo budasanzwe kandi bwatunguye buri wese waruhari, twese twakubiswe n'inkuba tugwa mu kantu. Nta n'umwe wiyumvishaga ibiri kuba ubwo uyu mubyeyi yasangaga umugabo we babyaranye abana batanu ari gusezerana n'undi mugore mu rusengero rw'Abangirikani, paruwasi ya Gikondo mu mujyi wa Kigali. Akunze muri paruwasi ya Gishuru diyosezi ya Gahini, ndetse bagombaga no gusezerana na pastori wabo, ariko ku bw'imirimo yindi yagize itunguranye kandi mu bufatanye bwiza nyine uburangikani ry'u Rwanda, yaje kudusobanurira izo mpamvu dusaba ko imirimo yagombaga gukora bamufasha tukayimukorera kubera ko bitamworoheye. Ubundi bari batugereye bugiye urusengero kugira ngo yorohereze abo bageni kuri mpamvu zindi. Ubwo rero umurimo tugiye gukora wose tugiye kuwukora mu izina ry'iyo paruwasi. Yesu abahe umugisha. Reka tubakire hano muri paruwasi ya Gikondo, ni mu bushyitirwane bwa Kigali, ni muri diyosezi ya Kigali. Mugubwe neza kandi muraza kubona ko itorero ritari ry'u Rwanda ari rimwe. Imihango nk'uko yari gukorwa mu bundi buryo muraza kubona ko ntagiye kukamo bari kumaze kugira neza. Reka rero twakiriye abageni, twakiriye umuryango yombi, ari umuryango waturutse musore, ari n'umuryango waturutse aho umukobwa avuka, mwese turabakiriye mu izina rya Yesu. Reka rero mubwiriza amahanga kandi no mu Kinyarwanda. Akinjira mu rusengero yasanze pasiteri amaze guhagurutsa abageni, ndetse igikorwa cyo kubashyingira kigiye gutangira. N'agahinda kenshi ndetse n'amarira ashoka, yagaragaje agahinda afite ko kuba umugabo yaramutanye abana, ndetse akaba agiye kubaka urundi rugo mu gihe we yabyaye atamenye uko biriwe ndetse n'uko baramutse. Nyuma yo kugwa gituma uyu mugabo wari witeguye gusezerana, byabaye ngombwa ko iki gikorwa kiba gisubitswe. Abapasiteri bafata umukwe n'umugeni we ndetse n'uyu mubyeyi wari wazanye n'abana be, bajya kwiherera bonyine kugira ngo iki kibazo bagihe umurongo. Abana nabe barasenga kumariki.
Muri uku kwiherera ntibyamaze umwanya, kuko uyu mubyeyi yahise asohoka ndetse arira cyane. Agaragaza ko atari kunyurwa n'uburyo ikibazo cye bari kugikemuramo, ariko agashimangira ko icyo ashaka atari isezerano ry'umugabo wamutanye abana, ahubwo akeneye kubona abana be babiri umugabo yatwaye ndetse akaba mwimaho uburenganzira, hanyuma agafata inshingano z'abana be nka papa wabo wababyaye. Bose ngo ajye mu modoka. Bitewe n'uko uyu mubyeyi yagaragazaga kutanyurwa n'uburyo ikibazo kiri gukemurwamo, hitabajwe inzego z'umutekano ndetse bidatinze zihita zihasesekara, zigerageza guhuza impande zombi nubwo bitari byoroshye. Ubundi basaba umuryango w'umugabo kubahiriza uburenganzira bw'umubyeyi kubana ndetse akajya babona igihe cyose abashakiye. Mu marira menshi agaragaza ko icyifuzo kigikomeye ari ukubona uburenganzira ku bana be, umugabo we yatwaye iwabo ndetse bakabamuha akabirerera, kuko abana be batagomba kurerwa nk'imfubyi kandi bagifite ababyeyi bose. Aganira na Afrimax TV Dukuzumuremyi Janvier, yagaragaje agahinda afite ko kuba uyu mugabo yaramutanye abana batatu ndetse abandi babiri akaba yaramutwaye, ni impanga ebyiri z'abahungu. Ngo yamusize afite inda yaje kuvamo impanga, ariko kuva yamuta uyu munsi nibwo yabonanye n'aba bana b'impanga bagiye kuzuza imyaka ibiri bwa mbere mu gihe cyose bamaze bavutse. Nitwa Dukuzumuremyi Janvier, njye nashakanye n'umugabo witwa Niyonsaba Inosa, ariko dushakana mu buryo butemewe n'amategeko, dufitanye abana batanu. Noneho abo bana ngize nk'inda twabyaranye abana batanu, ariko twabyayemo impanga inshuro ebyiri. Noneho mfite inda ya gatatu, nibwo yaje kunsiga mu nzu nabagamo, ntwarira abana aragenda ndamubura. Mara igihe mu buzima bubi naramubuze, abana barishwe n'inzara, nari mfite inda nkuru ku buryo ntabashaga no guhaguruka aho nicaye. Naje kubura uko mbigenza, ndahambira nk'iwabo. Ngeze iwabo baranyakira, baramfasha, ndabyara, banjyana kwa muganga. Ndaza ngeze mu rugo iwabo kwa se na nyina, nahamaze nk'amezi abiri, nahavuye mfite impinja ebyiri z'amezi abiri. Barambwira ngo ntago twagumana aho ngaho mu rugo, nimfata abana mbashyira iwacu. Ngo mbese mufite mama wawe? Ndababwira nti ndamufite. Nibwo bampaye itike ari kuwa mbere ninjoro. Bambyukije saa cyenda z'ijoro, neruye uruhinja mpetse urundi, baramperekeza bangeza ku modoka, ndagenda ndatega njya iwacu mu rugo. Kugeza iyi saha byabaye ngombwa ko iwacu ntaguma kuhaba, njya gushaka icumbi ryanjye n'abana banjye. Mara igihe kinini mushakisha, nkamuhamagara kuri telefone, rimwe na rimwe ntanyitabe, yananyitaba akambwira nabi. Nibwo naje kumenya rero muri iyi minsi ko afite ubukwe, agiye gusezerana. Mu by'ukuri njyewe numvaga nifuza ko
duhura imyaka yose maze mushaka akampa abana banjye nicyo kintu numvaga nshaka kumubaza nkamubaza abana nsigiye aho nzabarere byukuri nanze yo kubamo ngira ngemba mu icu akuma n'icyo kurya cy'abana birangora kugera ubwo nsiga abatoya mfite mbashyingiranye mu nzu bakajya birirwa munsi y'urugi abanyamahanga bakabashungera abafotora bagafotora abana birirwa munsi y'urugi barira nibaza se bakambwira ngo kuki ukingirana abana nkababaza se nzajya gushaka icyo barya gutemetse umwana neruye undi ese mukuru wabo nzamubuza kwiga yicare arera abana ibyo byose nibyo narinje kumubaza kandi ikindi nsaba ni abana banjye afite yarabanyimye we n'umuryango we ndashaka mana yanjye ikintu nifuza ni uko inzego ziburanira abana zamfasha zikarenganura abana banjye kandi bakampesha abana banjye barabanyimirike bampaye abana banjye mufashe abana banjye baboneke nicyo nifuza n'igihugu cyose kibyumve kintabare kimpesha abana banjye kandi baharanire n'uburenganzira bw'aba bana kubaho kwabo no kwiga kwabo naho kuba habo ntaho mfite sinibaza niba igihugu gishyigikira ibi bintu umugabo angana kuriya ufite amaboko mazima agomba kubyara abana bakaba mayibobo mu gihugu nahuye n'ubuzima bubi mfite inda y'abari abana ku buryo nagendaga nunamye kubera inzara ntabasha no guhaguruka kubera iyo nda najya nunamuka bikananira agenda nunamye ikintu nsaba inzego z'igihugu mana nimba dufite amategeko aturengera muri iki gihugu mana amategeko arengera abana bawe batubaga telefone yawe ku byo wakenera kukubona no kukugeraho kuko bagufasha muri iki kibazo wakubona telefone yanjye ni 0 7 8 3 3 7 2 4 1 hanyuma umwanzuro ufatiwe aha ngaha wo kubwira ko no gushaka inzego zishinzwe zikakurenga mu wakiriye gute ntabwo mbyakiriye neza kubera ko bari abana banjye nta n'ubwo bafite imyaka 7 bakagombye kumpa abana banjye wenda ntiyazakurikirana n'inzego zibishinzwe kurengera abana mu mibereho yabo nanabikurikirana mfite abana banjye bari abana n'ubwo abanyima nawe ntabarera yabashyize mu muryango ku muntu w'umusaza udafite imbaraga n'umukecuru sinzi nimba abo bana aribo bazabasha guha abana uburere kuruta njyewe nyina wababyaye banyima uburenganzira ku bana banjye ku buryo banyima n'uburenganzira bw'uko mbasura cyangwa nabo bansura ibyo nibyo bigiye gutuma hari naniyahura waba uzi ngo ituma bataguhereza abana ubirerere nka mama wabo ntabwo nyizi impamvu ni ukunyanga gusa niyo nicyo kintu mbona ni ukumbabaza gusa nyine kandi njye nta kintu nabatwaye mu by'ukuri cyatuma bambabaza bigitanga nyuma y'umwanya muremure badasohoka bagumye mu cyumba bari bagiye kwihereramo umukwe ndetse n'umugeni we baje gusohoka binjiye mu cyumba umugeni acyambaye agatimba ariko mu gusohoka bataha basohotse umugeni yamaze gutwikururwa ni igikorwa kitagenze neza kuko ubukwe bwari bwahuruje abantu benshi ndetse n'imiryango yateranye butabaye bukiba
bitewe nuko urusengero rwafashe icyemezo cyo kutabasezeranya bitewe n'ikibazo cy'uyu mubyeyi kigomba gukemurwa mu nzego zibishinzwe nk'uko yabigiriwemo inama n'inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse na REBA. Ku ruhande rwa Janvier ariko yagaragaje ko atanyuzwe n'uburyo ikibazo cyakemuwe kuko yifuzaga ko kuba ubuyobozi bwahageze yahita ahabwa abana be bose akabarerera hamwe ndetse asaba inzego bireba kumufasha kugira ngo abashe kubona uburenganzira busesuye ku bana be ndetse bakabamuha akabarira cyane ko avuga ko bakiri bato. Bari abana nubwo abanyima nawe ntabarera yabashyize mu muryango ku muntu w'umusaza udafite imbaraga n'umukecuru. Nyuma yo kuva mu cyumba bari bagiye kwihereramo, pasiteri wari uyoboye iki gikorwa cyo gushyingira aba bageni yatangarije Afrimax TV ko nyuma yo kumva impande zombi bafashe umwanzuro wo gusubika iri shyingira kugeza igihe impande zombi zizumvikanira biciye mu nzego zibishinzwe nabo bakabona gukomeza iki gikorwa cyo kubashyingira. Nge nitwa pasiteri Kanana Cedric, ndi pasiteri mu itorero Angilikane ry'u Rwanda. Twaje hano mu gusezeranya abageni twagombaga gusezeranya baturuka muri diyoseze ya Gahini, ariko baje boherejwe na pastori atari uko abohereje ngo tubakire muri diyoseze ya Kigali muri paruwaze ya Gikondo. No, iki kintu kibanze kibumvikane. Aba bantu baje hano nk'abakristo bo muri diyoseze ya Gahini yatiye urusengero rwa paruwase ya Gikondo. Kuko rero batiye urusengero, ibyo biravuga ngo pastori wa paruwase ya Gikondo ari kubikorera pastori wo muri diyoseze ya Gahini. Kuba rero iki kibazo cy'abageni kije kikazamo pastori wabadahari, ibyo biravuga ngo ni ufite uburenganzira bwo kubyinjiramo ushobora no kugikemura. Twe rero nk'abatiwe urusengero ntabwo dushobora gusezeranya no kujya mu zindi detaye, kandi bafite aho bakomoka na pastori wabo. Umwanzuro rero uzaturuka kwa pastori wabo kuko ari we ubazi, uzi n'ikibazo bafite. Twe rero twanzuye ko tutabasezeranya mu gihe twumvise ibi bibazo bihari kandi tutabifitiye uburenganzira bafite pastori wabo. Nk'umukozi w'Imana usanzwe usezeranya abantu ubafasha kubagira n'inama mu buryo bw'imibanire, ubundi ikibazo gihari n'izina ni iki? Babumvise ijwi, twumvise ko bafite ikibazo mbonezamubano kuko twaganiriye nabo, yaba umugabo yaba umugore. Umugore arimo arashinja umugabo ko babyaranye abana batanu. Umugabo ntabwo ari kubahakana, iki cyo kibekiriya ntabwo umugabo ari kubahakana. Hanyuma umugore nawe yarangiza ati abana koko barahari, ariko umugabo ntiyigeze abakurikirana. Ati ubwo rero atigeze abakurikirana, ikibazo cy'indezo nuko abana bazabaho kibanze gikemuke. Ibyo rero ntabwo biri mu nshingano z'itorero kuko ibyo ni iby'amategeko. Iyo bije mu buryo bw'iyobokamana niho tureba. Icyo dukora ni ukubanza kureba niba turi bubahuze babyemera, bakabyemera nk'abakristo. None rero hagati yabo umugore yanze, ntago ashaka ko itorero rigira ikindi ryabagiraho inama, akeneye uburenganzira bw'abantu. Mu Rwanda turabizi ko umwana ni uw'igihugu, ni uw'umubyeyi, ariko kandi ni uw'umuryango. Umwana akwiriye uburenganzira. Ntabwo rero twakwinjira mu kintu tutari twumva ibyo by'ubwo burenganzira, kuko bigomba guca mu nzira z'amategeko mu gihe rero bitari byakunda. Reka ngira ikintu nongeraho hatagira
ubyumva ko bitari ntabwo twanze gukora ibintu myitorero ntabwo tubyanze kubera ko birashoboka ko tubikora kuko icyambere nta handi hantu basezeraniye umugabo ntabwo ari kwanga abana ntabwo yabanze iki kibe kiriya hanyuma icya gatatu nta nubwo bigeze bagira ahandi basezerana uzi ikindi kidasanzwe basezeraniye mu murenge ntabwo umugore yigeze ahagera basezeraniye ni ukuvuga ngo imbere ya leta uyu munsi ni umugabo n'umugore twe nk'itorero dusezeranya abantu bavuye muri leta turabyemerewe twakagombye kubikora mu rundi ruhande urimo urabyumva ariko kubera ko ibi bintu bijya b'amadiyosezi n'abandi umuntu ashobora kuvuga ngo mbyinjiyemo mukanya igahini bati rekashwe da ntabwo ibi bintu mwari mubyemerewe kuko natwe tutabimenye rero bivuze ko noneho uyu munsi igikorwa cyari giteganyijwe nyirizina cyo ntabwo kikibaye ntabwo turi bubijyemo kubera ko iki kintu kigomba kurangira ariko kandi kikiranye batuzaniye inyandiko zivuga ngo uburenganzira bw'abana n'ibindi byose bwarabonetse rwose biroroshye igihe cyose twabasezeranye bagiye bakanabikora none habagaruka tugahita tubasezeranye ngabo Jules Jean Pastel Afrimax TV Gracias.